Tubahaye ikaze mwese mukuri iki kiganiro indashyikirwa za karere ka Nyaruguru. Nyaruguru ni kamwe mu turere two mu Rwanda tubarizwamo imigezi myinshi. Aha bamwe ntibatinya kuvuga ko ariyo soko nyakuri ya Nili, wa mugezi ufashijeho mu majyaruguru ya Afurika batari bake kubaho. Ibi babihera kumwe mu migezi ifite amazi atari make muri Nili ukomoka mu karere ka Nyaruguru. Aha ndavuga mwogo iva mu musozi wa Giseke mu rurenge wa Ruramba mu majyaruguru akiri uburengerazuba bw'akarere ka Nyaruguru. Si mwogo gusa kuko na kanyaruga tandukanye Rwanda no Burundi nako kava mu karere ka Nyaruguru, agatobwe gatandukanye huye na Nyaruguru, akavuguto, giswi, shirini ndi myinshi nimwe mu migezi myinshi ifite inkomoko mu misozi miremire yo mu karere ka Nyaruguru. Iyi migezi igenda inyuranyura nabo mu misozi miremire y'akarere ka Nyaruguru yagiye ituma hamwe na hamwe ubuhahirane butagenda neza kubera ubuke bw'amateme ayambuka. Nyuma yo kubona iyi mbogamizi ku buhahirane bw'abatuye mu karere ka Nyaruguru, ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bwafashe iya mbere bufatanya n'abafatanyabikorwa bako bazwi nka Bridge to Prosperity, ikiraro kigana ku bukire ugenekereje mu Kinyarwanda, maze batangira kubaka amateme aca mu kirere azwi nka kanopi. Kugeza ubu hamaze kuzuye amateme abiri mu karere ka Nyaruguru agenda mu kirere, rimwe rihuza akarere ka Nyaruguru na Gisagara, irindi rihuza umurenge wa Munini n'umurenge wa Cyahinda. Mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'ibiraro biri kubakwa mu karere ka Nyaruguru bica mu kirere, ariko kandi tunarebere hamwe ibijyanye no kubyaza umusaruro iyi migezi myinshi yabarizwa mu karere ka Nyaruguru. Iki ni ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru, nge Diteo Blaise Kigabo ni njye nacyo yateguriye, inangiye kukibagezaho. Mu minsi yashize ntibyari byoroshye ku baturage b'umurenge wa Cyahinda na Munini guhahirana no kugenderanirana bitewe n'umugezi wa Kanyaru wahoraga ubateza impanuka za hato na hato, bityo kabarabonaga impungenge z'uyu mugezi utari ufite iteme rihuza akagari ka Nyarure mu murenge wa Munini na Coko mu murenge wa Cyahinda. Kuri uyu wa mbere ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru kufatanya n'umushinga Bridge to Prosperity, iteme ryana ku bukire ucirije mu Kinyarwanda, bafunguye ku mugaragaro iteme ryo mu kirere rizwi nka kanopi mu ndimi z'amahanga, ryubatswe mu mudugudu wa Coko rifite uburebure bwa metero 38 z'uburebure n'ubushobozi bwo kwikorera kilogramu 411 kuri metero kare, ryitezweho kunoza ingendo z'urujya n'uruza rw'abaturage mu bikorwa byabo by'iterambere. Abaturage bubakiwe iri teme baryakiriye neza, dore ko ngo bitari byoroshye kohereza abana ku ishuri cyangwa ngo bajye kwa muganga. Ndarabutswe Jean Damascene ni umwe mu baturage batuye mu murenge wa Cyahinda baturiye iri teme, akaba atangaza ko ryaje ari igisubizo ku ngendo bakoraga, kandi akanatangaza ko yabonye n'akazi kamubyariye inyungu nyinshi mu mafaranga. Babanje kwishima mbere tumaze kumva yuko tubonye ikiraro kiduhuza n'abaturage bacu nanone bo mu murenge wa Munini, kubera ko ahantu habaga ikibazo ukabona biriya biti abantu bashyiraho ukabona ko bishobora kudutera impanuka. Abayobozi bacu bafatanyije na bariya baterankunga bakaza kudukorera iriya teme, muzi ko ibibazo byari bimaze iminsi bibaho, impanuka ku mateme ngira ngo murabyibe ku mwaka ushize uko byagenze kuri iyi migezi yacu duturiye. Niyo mpamvu twashimira abayobozi bacu mbere y'igihe babashije kudukururira bariya baterankunga bakaza kudufasha kubaka. Murakoze, murashimira. Muzakomeze mwongere imigezi turayifite myinshi muzaze muturwanye ho gute ibindi bintu. Umuyobozi wa Bridge to Prosperity ku rwego rw'igihugu yatangaje ko bishimiye ubufatanye bagiranye n'akarere ka Nyaruguru mu gukemura ikibazo cy'ingendo hagati y'imirenge ya Cyahinda na Munini. Blokoke Segbag umuyobozi w'iki kigo cyubatse iteme yavuze ko yishimiye gukomeza ubufatanye mu kubaka andi mateme nk'aya, kandi ko yifuza ko yafatwa neza kugira ngo azafashe ibisekuru n'ibisekuru bitandukanye. Building many more. I think Nyaruguru district we've identified a lot of bridge sites. Iri ni teme rya kabiri twubatse muri Nyaruguru. Kandi tuzakomeza gufatanya mu kubaka andi mateme nk'aya menshi. Twatanze amahugurwa ku baturage bazafasha kuri bungabunga igihe cyose ryaba ryononekaye, kugira ngo rizarambe igihe kirekire rikoreshwe n'abazakomokaho bose.
and I think it's gone very successfully, and we're looking forward to hopefully continuing our partnership in the future and building many more. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyaruguru bwashimiye abafatanyabikorwa mu myubakire y'iriteme, dore ko ryaje ari igisubizo ku ngendo z'abaturage batuye muri iyi mirenge. Bwana Habitegeko François, umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru, yashimiye abafatanyabikorwa mu gikorwa cyo kubaka iriteme, anasaba abaturage kuribungabunga bakaribyaza umusaruro nk'uko bikwiriye. Shaga riri hariya epfo cyane, hari ku cyano siko bimeze. Ibi rero byari ikibazo gikomeye cyane cyane mu gihe cy'imvura. Abaturage b'utugari kwa Coko na Nyarure kugenderana byari ikibazo, kujya kwa muganga byari ikibazo, kujya gutembera gusura inshuti n'abavandimwe byari ikibazo. Kubera ubufatanye bwa leta yacu n'abafatanyabikorwa b'inshuti zacu, iki gikorwa remezo tubonye mureke tugifate neza, kuko cyagiye umutungo w'igihugu, ndetse n'ubufasha twabonye bw'abafatanyabikorwa. Ntabwo dukwiye kuba nk'akagakecuru basiga bakanogereza hanyuma kagasubira mu ivu kwivuruguta, sibyo? Ariko murabona ko ari ikiraro gikomeye kizafasha aba baturage kugira ngo ubuhahirane bworohe, kugira ngo babashe kugenderana ubusabane hagati y'utugari twombi. Ni ikintu gikomeye cyane. Rero tuzakomeza rero no kubaka ibindi bikorwa remezo, ariko iki ngiki ubu ngubu cyo kigiye ku ruhande. Ariko nshimire na Bridge to Prosperity bazanye icyo gitekerezo, mwabonye ko cyabahaye akazi. Nabonye bari abasore n'inkumi bavuye hano, ndetse n'abasheshe akanguhe bakozeho. Ibyo ari byo byose hari icyo byabagejejeho, hari icyo bakuyemo. Ibyo rero kuri twe ni inyungu ikomeye, ku baturage bacu ni inyungu ikomeye ku gihugu cyacu. Iri teme ryubatswe tugakaga k'amafaranga miliyoni 18 z'amafaranga y'u Rwanda, rikaba ryarafashije abanyeshuri bo mu ishuri rikuru ry'ubumenyingiro rya Kigali gushyira mu bikorwa ibyo biga mu mashuri. Si iri teme gusa ryubatswe, kuko n'umurenge wa Ngoma hubatswe indi kanopi ihuza Akarere ka Nyaruguru n'Akarere ka Gisagara. Mu gukomeza kubyaza umusaruro imigezi myinshi iba mu Karere ka Nyaruguru, ku mugezi wa Kanyaru mu Karere ka Nyaruguru ku bufatanye na RTDA hatangiye kubaka urugomero rw'amashanyarazi. Abaturage basaga 35,000 nibo bagiye guhabwa akazi mu bikorwa byo kubaka amashanyarazi ku mugezi wa Kanyaru ahazwi nka Naruka, muri gahunda yo kugeza abaturage ibikorwa remezo birimo imihanda n'amashanyarazi ngo bafashwe guhanga imirimo itandukanye. Ibi byatangajwe na Bwana Gasana Leonard mu muhango wo gutangiza ku mugaragaro igikorwa cyo kubaka urugomero ku mugezi wa Kanyaru. Gasana yatangaje abaturage ko abasaga 35,000 bagiye guhabwa akazi mu kubaka umuhanda mu gihe cy'amezi 4 ujya hagomba kubaka urugomero ruzamara amezi 18, byose bifite umugambi wo kurwanya ubushomeri ndetse no guhindura imibereho y'abaturage. So dufite amahirwe twebwe Banyaruguru gutangira kuri uyu mushinga uyu munsi. Uyu mushinga turatangira no kubaka umuhanda uzajya ku rugomero rw'amashanyarazi. Uyu muhanda uzubakwa mu mezi 4 ntabwo uzarengaho kugera kuri dam, kuri barrage no kugera kuri urugomero rw'amashanyarazi. So tutangiye uyu munsi na iki gikorwa icyo twitabiye twese kifite akamaro cyane. Icya mbere niturangiza tuzatangira kubaka urugomero rw'amashanyarazi akazi. So ubushomere no kwicara mu ngo tutafite akazi, tugiye kubona akazi ko kubaka uyu muhanda. Uru rugomero rugiye kubakwa muri gahunda yo kongera ikigero cy'amashanyarazi ku rwego rw'igihugu, rukaba ruzuzura rutwaye akayabo k'amafaranga asaga miliyari 7.5 z'amafaranga y'u Rwanda, kandi 80% by'ayo mafaranga akazasigara mu baturage bazahabwa akazi.
mu karere ka Nyaruguru ubu gukwirakwiza umuriro w'amashanyarazi bigeze ku kigero cya 19.2 mu gihe mu mwaka wa 2011 byari ku kigero kiri munsi ya 1%. Uru rugomero ruzakomeza gufasha abatuye akarere ka Nyaruguru ariko kandi n'abanyarwanda bose muri rusange kubona amashanyarazi yo kwifashisha mu mirimo yabo ya buri munsi. Ndabashimiye rero ko mwakurikiye kino kiganiro. Ukeneye isobanuro rirambuye, hamagara ku murongo utishyurwa 41 60 cyangwa usura urubuga rwacu rwa interinete www.nyaruguru.gov.rw. Nk'ibisanzwe, nditeho Perezida Kigabo, ni nyiracyo wateguriye, ni nanjye ukibagejejeho. Umugoroba mwiza kuri mwese.